abasirikare baza bansansibiriza ko aba inkambi yose bagomba kwitwika banyereka ko inkambi bagiye kwitwika kubera iki mugiye gutwika inkambi uri inkambi y'abatutsi none se ko ntari umututsi none wabwiye ko inkambi y'abatutsi yabivanye ko abahutu aribo uruva umuntu gutunguza icyo kintu kugutunguza ko abantu imbaga abantu barenga igihumbi barenga ibihumbi bibiri ko bagomba gupfa kandi bagapfa ari wowe ubahagarikiye nari nigisha abatutsi bose bari muri iyo nkambi ari abaturutse za rubungo ari abaturutse za gikoro ndabwiye nti ntihagire n'umuraraha kandi ubwo hari hinjiyemo interahamwe zaje kugota ngo batagira abantu baza kuva muri iyo nkambi bafite ibihiri bafite ibiki ubwo noneho ngiye ntangira kwigisha abatutsi mbongorera nijoro mbongorera ababwiye ushoboye hari n'abasaza bambwiraga bati se batinya kubaho bari bambonyemo nyakubaho ariko byari byo bati izi nka zacu turigenze gute hitamo amaraso yawe n'inka zawe niyo nama nabagiraga usanga bateguye abantu barenga nka 40 abahungu bari bicaye ku kabaraza gutyo intera hamwe bafite ibihiri bafite imihoro bari bukora ako kazi bari bufasha abasirikare njye numvisha ko iyi nka birimo abahutu benshi cyane ati noneho ugenzwa n'ubungura abahutu wawe numara kuvangura utubwire naraje nkoresha iki amarangamuntu mwese mumpereza amarangamuntu yanyu ngo umuntu barayama baje kuyampa ariko n'amatakira ngo ye mbese n'amaturufu nashakaga yo kugira ngo ndebe se n'amayiri nashakaga menshi kugira ngo ndebe ko hari icyo narokora amarangamuntu yanyu baje kuyampa nkuramo igikote n'inambaye yose nyarundaho baje kuyarundaho ndagenda nshyira komande amarangamuntu menshi arenga nka 500 wakubwira ko ari abatutsi aba bantu acamo rero utu uwo mututsi wari ufite irangamuntu y'umututsi nkamwandikira agapapuro yuko yayitaye kandi sinagiraga kashe no kumwandikira kugira ngo abone wenda haza guca ko yataye irangamuntu ariko yari umuhutu benshi nagiye mbakorera udupapuro araza ariko ubwo ni umuntu wari umutanze amubwiye ati uriya ari umututsi agiye kumurasa amahirwe yagize ni uko nari mpagaze aho hafi n'umusirikare ndamubwira nti uriya muntu wakubwiye ko ari umututsi arakubeshya uriya ni n'umushumba w'inka zanjye nagira nkari arimo kugarura n'izanjye umugira umuhutu wawe kandi yari yambaye igikoti nari namuhaye twari twarahunganye muhe igikoti kirekire cy'imbeho kubera ko ntacyo yari yifubitse si buri uyu mudamu si buriya mukobwa wa wundi wampaye ubuhamya yitwa Mutesi Solange ubwo ndagira nkubwire ngo uwo namugaruriye ku ikano y'imbundi mureba gutya nabonye ngiye gufatwa kubera ko hari abari barimo kujya kuntanga ku basirikare ko ndimo gukiza abatutsi ndimo kubarengera ndimo kwanga kubatanga kwa yego ubwo maje kumenya kandi uri konse ndi konse maje kubona ko n'ubundi ntari buramukiraho ntari buhi kongera kuharara n'ubundi ari ngiye bagiye kubanza kwikiza nari maze kubibona batangiye kundeba nabi ngiye nafashe icyemezo cyo kuyahura abakurikiye Enjoy Africa TV turabasuhuza tunabaha ikaze tunabashimira ko mukomeje kutuba hafi aricyo gituma cano yacu izamuka hanyuma imbere yanyu murahabona umutumirwa mu kanya agiye gutangira twibwira ariko mbere yaho turabasaba ko utarakora subscribe rwose niba wifuza ko dutera imbere nka Enjoy Africa TV uhita uyikora muze tubahaye ikaze murakoze amakuru y'iminsi meza ni meza tumaze iminsi tuvugana tutabasha guhuza gahunda none twayihuje twahuye twabonanye yego ntari mumeze neza turaho ntari rwose abantu bakurikiye Enjoy Africa TV bakeneye kumenya amazina yanyu nitwa Herima Gakwisi Herimani muvuka kwande tuvuka ku musaza witwaga Ntihaga Francois yego umubyeyi wanyu w'umumama yitwaga na Maria Mukansigaye yego we ntuye hano mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo yego intara n'amajyaruguru intara n'amajyaruguru ariko hano hantu ni heza ni heza haratuje uri n'umukire hano wagira ni muri Eden ntabwo ari cyane nede niyo mu Rwanda rwose ibiti byiza by'imyembe imbuto ahubwo hahuze ibiti byinshi nuko usanze bimwe byarashaje by'amaronji hose hari hateye amaronji n'ano maronji yareraga hano
hano mbese ba habaga hari kirango kivuga ngo nugira ahantu hari amaronje ariko amaronje burya ni igiti gisaza vuba ubutwara birimbuye tugiye gutera ibindi okay ya abakurikiye Enjoy Africa TV murabizi neza ku YouTube channel yacu inyuraho inkuru zivuga kuri genocide yakorewe abatutsi n'amateka y'urugamba FPR Inkotanyi yarwanye rwo guhagarika ya genocide imbere yanyu rero umutumirwa muraho muhabona nkuko hari abandi mujye muhabona batandukanye bafite ubuhamya kuri ya genocide numwe mu batarahigwaga wagize uruhare runini kugira ngo abatutsi bari baturanya nawe nabo bahunganye byibura hagira abarokoka reka rendeke kubara inkuru itari yanjye nagira ngo musobanure uwo mugiye gukurikira biragoye kugira ngo wumve umubare w'abantu batahigwaga muri genocide yakorewe abatutsi bagize uruhare mu guhisha mu kuburira mu bintu bitandukanye kugira ngo byibura abatutsi bari kumwe nawe baticwa ni umubare muto cyane wabikoze uyu rero ni umwe muri abo muzehega ku isi mwarakoze cyane mbere y'uko tunakomeza kuko jya amateka yanyu usanzwe nyazi nayamenye kubera umwe mu bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi wampaye ubuhamya arabavuga noneho bituma namwe musaba nimero zanyu ndabavugisha munyakira neza hanyuma noneho ubu tukaba tugiye kuganira muzeye mujya kuvuga genocide yakorewe abatutsi mu ihera ryari ngiyo nyihera aho naboneye ubwicanyi bwatangiriye 94 yego 94 hari ubundi bavuga ko na mbere yaho hari aho bagendaga bakora genocide ariko ngiye nayibonye neza neza 94 yego aho nahungaga mvuye aho nturutse aho nari ntuye ubundi nahoze ntuye hirya hari hagato hano nahatuye nyuma yego ubundi ntagucemije amahano no kuri gakondo yanyu ni kuri gakondo ubwo twageze ahantu naboneye genocide ko ari genocide twavuye hano duhunga ariko ubundi mu gace kano dutuye ubundi abajije genocide ntabwo bigize bigaragaza nta nabo twabonaga aba niba bandi banarimo wenda bari bihisha ariko ubundi ibintu bya genocide mu gace hano dutuye wabonaga nta bwicanyi buhari nta n'umuntu bitekereza kubera ko nta sensibilisation yigeze bina nta muntu yigeze aza gusensibiliza hano inaha mu gace ngo abantu bamenye ko hari genocide ishobora kuhabera nibyagiye biba byabaye nyuma ku noto wa nyuma abantu basana mbese byaje nyuma ariko ndi bigitangira ntabwo inaha byigeze bihaba ahubwo natangiye kubibona tugeze ahantu mu nkambi inkambi ahantu bita mu kajevuba hariya ukomeje rusino y'ibyumba ahantu bita mu kajevuba twaragiye nsanga abandi bahakoze inkambi nanjye mpajyamo nk'uhahungiye kwa nabintu bose niho bajyaga n'abaturutse za gikomero abari baturutse mu cyahoze ari komine gikoro abahoze baturutse n'abari baturutse mu cyahoze ari komine rubungo bose niho bari baje bahunga ubwicanyi baba abatutsi baba abahutu barabatutsi benshi na benshi barabatutsi kenshi na kenshi ni na majorite nabonye benshi barabatutsi bahungaga interahamwe ziyongiyo bagahungira hariya ubwo rero nkimara kuhagera twahageze tugira ngo turahunze tugeze mu nkambi wenda hari ikizakorwa wenda ubwo turi benshi wenda hari urundi rwego ruzaturengera wenda dusubira iwacu ahubwo mbona ubwicanyi buje budusatira inkambi yose ubwo haje kuza abasirikare benshi cyane bamanutse ku musozi wa Gasabo ruguru bamaze kuhagera noneho bati ninde uyoboye inkambi abaturage bati ubwo ninge bari bagize konseye representant w'inkambi abaturage bari bampisemo nk'umuntu bizeye nk'umuntu bazi ndabyemera nje kubyemera abasirikare baza bansansibiriza ko aba iyi nkambi yose bagomba kuyitwika banyereka ko inkambi bagiye kuyitwika kubera iki mugiye gutwika inkambi uri inkambi y'abatutsi none se ko ntari umututsi none wabwiye ko inkambi y'abatutsi yabivanye ko abahutu ari bo benshi me nabo barimo simvuga ngo abantu bose ni abahutu tubanza kubijyaho impaka tumaze kubijyaho impaka ubwo urumva umuntu gutunguza icyo kintu kugutunguza ko abantu imbaga abantu barenga 1,200,000 ko bagomba gupfa kandi bagapfa ari wowe ubahagarikiye utarigeze wica n'inkoko urumva ikibazo n'abaho sindi abaga n'inkoko ngo nyikate none ngiye kwica abantu 1,200,000 kubyakira ntabwo bipfa kuza narwanye intambara nshoboye
ngira amahirwe mbona burije umushinga bari bafite turawuhagarika nagiye nigisha komanda mubwira ko bwije iki gikorwa kitashoboka kubera ko amasaha arakuze nabo bari ushobora kwica babacika yego nire ku mushinga tuzagukoresha iryo joro naraye nkora operation imeze gute naraye nigisha abatutsi bose bari muri iyo nkambi arabaturutse za rubungo arabaturutse za gikoro ndabwiye nti ntagire n'umuraraha kandi ubwo hari hingiyemo intera hamwe zaje kugota batagira abantu baza kuva muri iyo nkambi bafite ibihiri bafite iki ubwo noneho ngiye ntangira kwigisha abatutsi mbongorera n'ijoro mbongorera babwiye ushubuye hari n'abasaza bambwiraga bati se batinya kubaho bari bambonye monya kubaho ariko byari byo bati izi nka zacu turigenze gute hitama amaraso yawe ni inka zawe niyo namana bagiraga inka imuzire kibazirye kizama amaraso yawe ukiza amagara yawe nubona naho ubayeho uzashaka izindi ninako byagenze bwagiye gucya abo baturutse za rubungo za gikoro nta numwe warukirangwa aho ngaho babatutse baracika burakeye noneho harababuze uko bagenda bagumaho cyane cyane abo mu gace ka hafi y'inahangaha bo bumvaga ngo nta handi bajya wabonina ubwo bise nubwo hashizwe kinini ariko hari ibyo ngenda nsimbuka wena nkabiza kubigarukaho nyuma haje kubaho noneho ubwo mu gitondo bampamagara kujya kuri position ya gisirikare kumpamabwiriza iki giye gukorwa nsanga bateguye abantu barenga nka 40 abahungu bari bicaye ku kabaraza gutyo bintera hamwe bafite ibihiri bafite imihoro bari gukora ako kazi bari gufasha abasirikare ngiye numvisha ko iyi nkambi irimo abahutu benshi cyane ati noneho ugiyinzwa n'ubungura abahutu bawe numara kubavangura utubwire naraje nkoresha iki amarangamuntu mwese mumpereza amarangamuntu yanyu amarangamuntu barayamo baje kuyampa ariko namatakira ngoye mbese namaturufu nashakaga yo kugira ngo ndebe se amayeri nashakaga menshi kugira ngo ndebe ko hari cyo narokora amarangamuntu yanyu baje kuyampa nkuramo igikote n'inambaye yose nyarundaho baje kuyarundaho ndagenda nkira komanda amarangamuntu menshi arenga nka 500 wakubwira ko ari abatutsi aba bantu acamo rero utu uwo mututsi warufitiranga muri mututsi nkamwandikira agapapuro yuko yayitaye kandi sinagiraga kashe nuko mwandikira kugira ngo abone wenda haza guca ko yatayiranga muntu ariko yari umuhutu benshi nagiye mbakorera udupapuro ubwo kandi nkaba mfite abantu bari bankikije abo benshi binahangaha barimo nuko kubavuga abana napfuye ntacyo bimaze si ngombwa kubavuga amazina wowe nuko kubavuga ngiye nabavuga uretse kubana napfuye hari umugabo umwe wambwiye ngo wowe gakwise ngo ibintu urimo gukora ngo abantu urimo kurengera ngo ubone ntugire ngo bazakurengera naramushubije ndabwira ntego zishakiye bo aba bantu reba imbaga y'abantu aba bantu ubishe uzataka ireye uzabwe ku muso we musozi aba bantu bose bapfuye uzajya ki ngo ha ubwo bagakinyimo kajya kundega kwisirikana ariko Imana ikange kandinde ubwo komanda maji kumwereka amarangamuntu meshi ati none urabashyira gute ku ruhande abo batutse abantu uvuga ntabwo tutse ubwo unavuga nti benshi baducitse n'ijuru bigendeye benshi baducitse ntubahasigaye abahutu gusa ndagura ni inkambi zigaye abahutu gusa kandi atangira kwikorera iperereza nti n'abo barimo babara abo banyisobye wenda bashobora kuba bivanzemo wenda wenda bashobora kuba banyihishemo barimo dori uriya musaza hari umusaza witwa Nyagahakwa yari se ko uyu musaza Nyagahakwa yagiye kumurasa neza w'umutunzi mu rugo hari umusirikare wambaye akagofero yakarebesheje inyuma gutya araza ariko ubwo ni umuntu wari umutanze amubwiye ati uriya ni umututsi agiye kumurasa amahirwe yagize nuko nari impagaza aho hafi n'umusirikare ndabwira nti uriya muntu wakubwiye ko ari umututsi arakubeshya uriya ni n'umushumba w'inka zanjye nzira nkarara mu kugarura n'izanjye umugira umuhutu wawe kandi yari yambaye igikoti nari namuhaye twari twarahunganye muhe igikoti kirekire cy'imbeho kubera ko ntacyo yari yifubitse nuko siburiye uyu mudamu siburiye mukobwa wa wundi wampaye ubuhamya yitwa Mutesi Solange ubwo ndagira nkubwire ngo uwo namugaruriye ku ikano y'imbundi mureba gutya bagiye kumuka kandi hari undi muntu bari bamaze kwica hano hakurya witwa Gashabayiro bari bamaze kumwica nawe aduciye muri humye n'abantu bari bamutanze nabwo n'abantu naketse ko abantu bari bamutanze abasirikare bamaze kumurasira hirya ngaho tubona ibintu biri serious ubwo nabonye
ama ngiye gufatwa kubera ko harabari barimo kujya kuntanga ku basirikare ko ndimo gukiza abatutsi ndimo kubarengera ndimo kwanga kubatanga kwa yego ubwo maje kumenya kandi uri konse eh ndi konse maje kubona ko nubundi ntari buramukiraho ntari bo harangira kwara nubundi ari ngiye bagiye kubanza kwikiza nari maze kubibona batangiye kundeba nabe ngiye nafashe icyemezo cyo kwiyahura eh nafashe icyemezo cyo kwiyahura ubwo nigeze kwiyahura sinapfa ubwo harimo aya matariki yo aya matariki nayibuka ubu hari nko mukwe kwezi ya byansaba ndi mateka kugira umenye ngo ngo hari mukwe kwezi acha twikomereze ubwo nafashe icyemezo cyo kwiyahura nari ngiye kwiyahura nubundi ba buryo niyo mpamvu umuntu yahura ntabwo buryo abavuze buryo umubiri worangije gupfa nange nimaje gupfa umubiri ndimo kubira icyunzwe kinshi kandi impagaze icyunzwe cyandenze kubira iki ubwoba ubwo kwiyahura ubwo nimaje gufata icyuma nshaka kwiyahura nshaka kwitera icyuma kugira ngo nabari bwicwe ariko bicwe bitantutseho nabireba niyo mwanzuro nari mfashe kuburyo nari ndimo gushaka ahantu nihisha hatari abantu aho ngiye kwihishaho nkasanga hari abantu ongiye kwihisha wose ngo n'interview nkase ngahara abantu imana igeze iranyereka ati ariko ubundi wakoze utya narongiye subira kuri position ubwo amasaha byari bimaze kugera mu masaha 9 negera komanda naje kugera komanda ndamubwira nti rero uzi nibindi abantu bampa makuru ko hano ruguru inkotanyi zahageze haruguru y'inkabi yacu hari inkotanyi zahageze ni kandi nibahagera inkotanyi zihagera twese ziratunyangiza twese barahita batwikira twese aba bantu ubuso wabakuraha tukabagataha abo twice tukazabikira wacu bageze yo kuko nubu ni inkotanyi dore ngizi hano yumvise inkotanyi ngo zigeze hano harwo kandi naramubeshyaga inkotanyi nari nzo ziri naramukanze yumvise ko inkotanyi zaduteze zitwugarije hano harwo ahita ambwira ati rero gira vuba ati ngo abo bantu bawuvuga ati genda ubavanaho ati noneho ubajyane atubwo tuzabakurikirana mu ngo bageze mu ngo naraje mbwira ba ya nkambi bose dore uyu ni umunsi wa nyuma ndabakijijemo usigara ibimubaho amaraso ye ntaza imana ntizayambaze nabaye nkivuga gutyo batumye ngiye naratambukaga bakangwa hejuru urumva kubera kwiruka kubera mbese nagendaga bandi mu mugongo bavuga ngo mbese bumva ari nkanjye aho ngiye niho bagomba kujya kugira ngo bumve mbese bumva ngo aho ugiye niho tujya ni nako byagenze narazamutse tuzamuka Rusasa turara ahantu Rusasa ku mashuri hariya hejuru ubwo inkambi ndayishimye nivanyeho kandi ubwo n'abasirikare nabo birutse barimo bariruka bahunga inkotanyi kandi ntazo n'abasirikare bahise abo basirikare bo kwa Byarimana bahise bakambura aho ngaho bavaho bategereza inkotanyi baranzibura ubwo rikaba zamenye ko nababeshye byagumye kunkurikirana bashatse pozisiyo y'inkotanyi aho hafi barayibura basanga ntayo nibaringa ngeze ni Rusasa ntabwo naharaye namenye ko ndimo gushakishwa narakomeje ngaruka inaha mu rugo maze kugaruka mu rugo n'abaturage twahungukanye nabo bamwe bagaruka mu rugo ariko hasa n'ahabura umutekano kubera wumvaga amasasu abaturage barahunga bahungira iryiri ahantu bita mu kirambo mu Kinzuzi ndiwe kubera ko nari nafashwe na malariya nari ndwaye malariya nguma mu rugo ndemera nguma nari ndwaye ndembye ubwo maje kuguma mu rugo nabaye nkaho nsigara ku musozi njyenyine umugore akambwira ati waje tugahunga ati ko nta muturage ukirangwa inaha ese ubundi ahunga n'ubundi ko ndimo kubabara ko ndwaye niba ari gupfa n'ubundi ndapfira ubwo njya kugira amahirwe ngiye ko nambona inkotanyi zigeze iwanjye mu rugo inkotanyi abasirikare b'inkotanyi mbona bansanze mu rugo bamaje kunsanga mu rugo ubwo barambaza bati aha niho kwande ni kwa Gakwisera Imanje bareba ku gapapuro mbona bari bafite agapapuro sinzi uwo bambwiye basanga niho nuko baranganiriza mbabwira uko ndwaye nuko shebuja wabo yari yasigaye epfo ku muhanda ari kumwe n'abandi basirikare bari benshi bamubwira ibyanjye bamubwira uko hameze uko hateye mbona araje yiyizira mu rugo turicara muri salo turaganira ahita hamagara muganga wabo bajya kuzana muganga wabo muganga w'inkotanyi yaje kumvura aho ngaho mu rugo bamvuye icyumuru cyose bashyiraho n'abasirikare bo kundinda
ati kuko harande tiye kujya kurwanira za jari atari kubya byose ntidushaka ko tugusigano wenyine ati wakaba yushakije abandi bantu bahungiye na ukajyayo akaba ari uhungira ntusigara ndagurutse ndagiye mpungiye he niko ako ndi ngo umuntu ahungira ubwayi mu kigunda nahagurutse mu rugo ngiye hano bita mu kirambo niho bambwiraga ngo hari inkambi mu kinzu maje kugera maze babarambonye ngo uyu ko yabanaga n'inkotanye mu rugo ajanate ubwo nabaturage batangira kuryana gutungana udutoki uriya muntu ko yabanaga n'inkotanye mu rugo aje mu nkambi yacu gute batangira kungira maneko w'inkotanye ngo nje gutata kandi kuko nawe urebe ukumva nibyo nabanaga n'inkotanye mu rugo none nje mu nkambi z'abahutu gute ubwo bamwe bahise bajya kuntanga ku gisirikare yisikari rugura aho bitaga kuri pese iremera bajya gutanga raporo mu kapiteni wayoboraga batabe 64 witwaga Rusingiza Theodore yoherereza abasirikare bane bo kuza kunyica ati mugire mukuri iyo mbwa abasirikare bamanuka ku gasozi baje kwica ngiye bagakwisa mu nkambi bavuna hoze mbabwira nti buryo Imana iza kurindira kurinda nta n'umuntu Imana yarinze nkanjye abasirikare bane baramanutse baje gukuraho imbwa ngiye niko yababwiye ngo mu magambo yabwiye ngo mugiye nimukuri hiyo mbwa havamo umusirikare umwe umwana w'umusore aranzi avuka iwacu atuye hirya yanjye gato yumva ntabyumva ukuntu baje kunyica ubwo urumva Imana izankiza muri bane harimo umwana w'iwacu muri abo basirikare baramanuka bageze hagati mu gasozi arabata uwo mwana arabasiga abasirikare bagenzi be arabakwepa yihuta mu nkambi vuba vuba araza abaza ati gakwisarihe gakwisarihe bamugura bati udori burende ngiriya udori burende ngiriya noneho ahageze mama aramubwira ati amanutse hepfo hano mu gasoko agiye harutuna agiye gushakayo ngiye ko nubona umusirikare ngezeho nari mfite ibitunguru mu ntoki mvuye kugura ibitunguru mbese mu ntoki ahita nshushubika ati ruka nka tuje kukwica ati bene wanyu bagutanze ati ruka ati bagenzi wanyu turi kumwe mbasize hano ruguru ati nahise manuka igishanga epfo akishanga yena nzamuka burega ntabwo nagarutse mu nkambi ngenda ndorongoza n'uko paka nibo none uyu munsi ndahumeka nk'uko wabazi ubwo Imana yarinze kanje wamukurahe pore sana hanyuma ubwo ugeze aho ngaho byagenze bite ubwo nyine kuvuga twagumye turarongotana turarongotana ubwo ntabwo nagarutse muri iyo nkambi ubwo n'umuryango wange ndabatuma ndabwira nti muvaho ntabwo nzagaruka aho ngaho bagenda bansanga iyo turi tugenda paka no muri Kongo tubona tugezeyo tuba muri Kongo igihe gito tuba turese kugera muri Kongo kuva hano ibyumba mwambe mu karere ka Rulindo uvuye muri iyo nkambi umusirikare kwa Byarimana guturokesheje ese yitwaga ndi uwo musirikare umwana yitwaga yitwaga murenzi no baracyariho yari ngo yarapfuye n'ibyo byago nagize yego hanyuma urahavuye umuryango wawe wagusanze ahitwa ngo iki umuryango wanjye wansaza aho bita kurushashi murakomeza turakomeza mwahavanywe n'iki se ko icyo gihe hari umutekano nta mutekano uruhari naho nta mutekano uruhari kuko hari impunzi zavuye Kigali abantu bagendaga uruvunganzoka bakomeza bagenda Kongo twize turakomezanya ugeze muri Kongo twize muri Kongo tubayo gutyo ari buzima bugoye tubamo gutyo kugeza ubwo noneho igihe cyageze twese turungira turihinda turataha mu kivunga nduka turaba muri cyagiye inkotanye zarapiye zazaga kuba cyo zazaga kudukyura tugaruka gutyo none se muri iyo nkambi muri iyo nzira mwaciyemo mujya muri Kongo nta batutsi mwari kumwe no muri Kongo aho mu nkambi abatutsi bari bahari ugiye ngo se mu nkambi muri Kongo izi ngo nawe hutu bahungiye muri Kongo gusa n'abatutsi bari bahari bakabaho mu buhe buzima reka nabyo mbikunyuriremo n'ubu njya mbiganiriza abantu
twamaje kugera mu makamba aho muri za Kongo noneho ubwikenyi bashaka kubukomeza interahamwe zishaka kubajombora kuko higeze kuba inama nyuma habaye inama wari prefe wari uhagarariye inkambi hari abantu bagira shyiraga ngo ni ba prefe b'inkambi noneho yaje gukoresha inama ariko twumva amakuru y'uko ngo itegeko rivuye imugungaho guverinoma y'abatabazi yari yahungiye prefe akoresha inama aravuga ati umutekano urakenewe mu nkambi hano ni ukuvuga ngo yaba umututsi wahunze agahungana n'abahutu mwese mukaba mwisasiye amakoro hazanye uwunya gucokoza undi icyo kintu nibwo cyahagaze ati mwese yewe umututsi w'umuhutu mwese mukamuryamiye aya makoro buri wese amurebe nka mugenzi we icyo kintu kigeze kubaho nibwo agahenge kagarutse naho ubundi ubwicanyi bwari bwakomeje ntabwo nibuka ni agahungu k'agasore ngo karakanyarushashe niko bari bashyizeho guhagarariye inkambi ntabwo yari prefe wa guverinoma n'abantu babandi bashyiraho mu nkambi akaba ari burugumesitiri ariko ba bantu bashyiraho ngaho bashinzwe abaturage ubwo se bari babitewe n'iki ko ubundi bari bafite umurongo wo kwica abatutsi ariko iyo urebye kuko bose bari mu kaga abantu bari bari mu nkambi ntacyo barye nuko bose bari bageze mu kaga bakabaye babumwe nuko ari babantu sinumva uburyo ubwo bwenge n'ubwo bumuntu babugize abazakurikira iki kiganiro n'ubu buhamya bazaduha comment kuko baje kubugira kuko haje kubaho inama ubu bwicanyi bwari bwakomeje no mu nkambi ariko nyuma baza kubihagarika cyangwa babonye hariho kwica abatutsi bakabibeshya bakica n'abahutu nabyo byarashoboka ugira ngo abahutu bapfuye bangana iki bazira cyane cyane kurengera abatutsi burya abahutu babigendemo benshi hanyuma tugaruke hano mu gihe mwari mukiri oya mbere yuko tugaruka hano mu gutaha byagenze bite mu gutaha tuviriya nk'ubutwa nkanjye ubwanjye navuga wenda twaje ikivunge ariko uko twaje mu kivunge nkanjye nageze mu rugo hano nta kintu mfite n'inkweto za kamabi ntazo ngenzi birenge ariko impamvu nigeze kubwira nti amahirwe yose n'ubuzima mfite njyewe nkubwiye ko mbukesha inkota kandi ntabwo nazibonagamo ntabwo nari nzi ko arizo zizankiza ariko ubu agahenge ni umuhagaze kandi ibyo nkubwira ntibikubwira mu kuri nageze inaha abantu baranyakira ba bantu bacitse ku icumu bamwe nafashije bose ibyo nabuze barabinsubiza baranyubakira ubu nta kintu batampaye kugeza uyu munsi duhagaranye aha mbese amahirwe yose nakubwira ko ni nk'imana yanshumbushije imana yaranyishyuye uko bigaragara hano uri umukire byo biragaragara wowe ntabwo ndi umukire ari umukire gakwiye ntabwo ndi umukire uretse ko numva ndi muzima ntabwo ndi umukire cyokora wenda mu baturage batuye inaha wenda nazamo wenda nk'uwa gatatu cyangwa uwa kane cyangwa n'uwa mbere oya burya kuba uwa mbere birakomeye ariko ntacyo mbaye muri icyo kivunge mwazaga gakwiye bajya bavuga ko arapiye muri kongo yishe abantu yishe impunzi wewe n'ibyo bintu byarabayeho warabibonye nzi impamvu ababivuga ntabwo nzi aho babivugira nta sasu nigeze numva rivuga turimo kutuza ntawarashe urikumva nuvuga ngo ntawarashe tuza ntawandashe tuza ntawankubise twaje gutya ikivunge nta n'umusirikare wadushoreye nibuka ko twageze mu gunga baduha imodoka inkotanyi ahubwo baduha imodoka zitugeza ahantu inkamira ngo nabaduhaye imodoka niho naboneye abasirikare tuva mu nkambi nt'abasirikare nabonye kenshi ni ibinyoma hanyuma tugarutse hano rero muri cya gihe muri bwa buhamya waduhaga bw'uburyo jenoside yakorewe abatutsi itangira umuvuduko wa jenoside utangira 1994 indege igwa abantu umuntu wampaye ubuhamya yambwiye ko wabafashije igihe kinini wowe unyuzemo mu ncamake ariko we yakugeze hararira kubera umunezero iyo yibutse umunezero iyo yibutse ibyo wabafashije umunezero wamurenga akarira wakijije uwo nyagahakwa ngo yari ari kumwe n'inka ze n'umuryango we duha iyo senariyo ubwo buryo uko wabigenje ubundi biriya byose ni ugushira
abantu benshi iyo batagira ubwoba baba barakijije abantu nuvuga ngo abantu benshi bagiye bikunda naho buri wese afite ubushobozi bwo kuba harabo yakiza ariko abantu bagiye bikunda abandi bakagira ubwoba bagatinya akavuga ngo ni nsimbara kuri uyu baramunyicana wa mutsimbara hose bakabicana ubundi se nuvuga ngo ubundi ubu bakwisha bakanse byo babimariki giye kumumana sanje kunateye ubu ntubona ko twicanye hano hagize ikintu kivuga ngo kwica insigare hano ntibishoboka twabyendana buryo buri muntu arivugira ndakivukira ngiyewe ntabwo bashobora kwica umuntu twari turi kumwe ngiye insigaraho namamaze ikifu ngiyewe ni ubutwari nihaye gusa nari mfite sinubwo nihaye ni kamere ni kamere yanjye mu maraso kuko ngiye nakubwira ngo ngiye uretse ko nta witaka ibyiza nta bivuga ibibi ibyiza bihari ariko ngiye nakubwira ngo mu mutima wanjye harimo ubutwari ubu si nshobora kuvuga kubona ngo umuntu ubu mu buzima bwanjye nanga umuntu urenganya undi ukundiye mu mpagaza si ngiye nanaturika nkapfa nsanzwe hari umuntu kurenganya nuko ngo si nkunda umuntu urenganya undi ariko wowe urakurura ikintu ukibaza ngo kwica umuntu mudafitanye ikibazo kwica umuntu utarakwambuye amafaranga kwica umuntu utaragututse izo mbaraga buzivanaye kwica umuntu ntabisobanuye ufite ntiyakwiba iyi nka umuntu mbese hari ibintu twicara tugakurura ntitwibaze ngo ubunyamaswa bwavuye he ubundi wowe ababyeyi bawe bose bari abahutu nuvuga ngo ubundi n'ibyo bintu byo kuvuga ngo abahutu ni ijambo ntakunda no kukwitsa n'abatutsi buryo ni ijambo ntakunda no kuvuga ni ibintu bya bitwiha kuvuga ngo abatutsi tukavuga ngo abatutsi abahutu ubundi ni ibintu byazanywe na politiki yego tureke kujya muri politiki tujye mu mateka uko byari bimeze muri jenoside ibyo iyo ugiye kubyitaho usanga byari ibintu by'umwanda biraho ariko tujye muri biriya baruko ryari rya icyiciro mwari murimo icyiciro twari turimo ababyeyi bawe bose bari abahutu ni ukuvuga ngo ngiye nkimenya ubwenge nasanze nyina wabyaraga papa yari umututsikazi w'ikibungo data ni ukuvuga ngo twari mu ibarura twari turi abahutu yego twari abahutu ariko noneho nibuka ko ngarutse inyuma gato data niwe wakijije abantu benshi muri 1596 yego data abantu benshi n'ubu hari abakiriho b'abakecuru basukuma benshi ariwe basengezaga yakijije abantu mbese wagira ngo ni kamere yacu byagiye twe n'uburere papa yari ukoye abantu benshi kubera ko kera ngo byaranashobokaga gukiza abantu ukanabahisha iwawe mu rugo ukabahagararaho ntabwo ari nk'ibyeje ubundi ntabwo ari nk'iby'icyendakane ariko papa amakuru nari mfite amakuru nakurikiraga nawe uzayakurikira ukabaza uti umuntu witwaga ntoyehagafaranswa kera yagiriye akamaro cyane cyane abatutsi baracyabaho ababyeyi baracyabaho ntabariho bapfuye ryari bapfuye mama yapfuye 1994 papa we yarapfuye mbere yarapfuye mbere ariko papa yari umuntu wabanye neza n'abatutsi baranamukundaga nawe bari bazi ko ari umututsi abaturage benshi bari bazi ko ari umututsi mama wa yazize 1994 yishwe n'indwara mbese gakwitu twahereye 1994 ariko ikigaragara uri umuntu mukuru 1994 wari mukuru ubundi wavutse ryari 1962 aho umenye ubwenge mbere 1994 hari ibimenyetso wabonaga bigaragaza ko jenoside izaba nta bimenyetso nabonaga uretse ko ngarutse inyuma gato nibuka niga muri primaire mu mwaka wa gatanu hari umwarimu watwigishije w'umurundi hari umwarimu w'umurundi watwigishaga wabonaga yigisha ingengabitekerezo yajyaga anaduhagurutsa mu ishuri akavuga ngo abatutsi ntibahaguruke buri wese akirebaho yabona undi atahagurutse nawe bose bakifata ntihagire uhaguruka akanatwigisha ko umututsi atari umuntu yari umurundi w'impunzi y'umuhutu umuhutu w'impunzi w'umurundi noneho akatwigisha ko ngo mu mateka y'isi umututsi ntabwo nibuka ijambo yajyaga avuga ngo reba tutsi separe bantu ngo umututsi si umuntu ushatse kuvuga ngo umututsi si umuntu akatubwira ngo umututsi ni umuntu tutsi kubera iryo atari umuntu ngo reba tutsi separe bantu ubwo urumva ko yari afite ingengabitekerezo y'urwango yaratwigisha uwo mwarimu yitwaga nde yitwaga claudie iry'ikirundi yitwaga ntacyo maze ntacyo yari amaze ngo ntacyo maze gorudi ntacyo maze gorudi isa nta kwanga kwita nawe urumva ko nk'uwo muntu wigishaga abanyeshuri icyo gihe
uretse ko twigishaga turi tutabigenderaho ariko urumva ko yigishaga yigishaga programme ya leta rega ariko aho nkuriye nasanze ubundi nko mu gace kina abatutsi n'abatu bari babanye neza bari babanye neza kuko iyo kurikiye ndetse nkinaha mu gace kina usanga genocide itarageze cyane itarageze ubukana nta bukana yagize nk'ubwahandi nk'ubwahandi nk'ubwo mu majyepfo n'ahandi cyangwa bo cyangwa 94 yageze abo kwicwa bararangiye oya inaha ntago byakomeye cyane kuko abantu baho bose bari bameze barahuzaguritse barahuzaguritse bigaragara ko nta nyigisho nta buwaje kubibigisha nabaje kubigisha baje nyuma bisa naho bisa nibirangira abantu barasose barigendeye banikangaga inkota niko zari bugufi zanahageze aho guvuba zanahageze vuba zageze nko mu matari cyangwa he kwa kane ya matari ntabwo naye kubwira rwose mbaje amatari cyangwa njanye kure mu mutwe byagiye bisa n'ibisibanga n'ubu hari byinshi nshobora kuba nasimbutse kubera imyaka n'igihe biba bimaze hari byinshi umuntu abatakibuka umuntu akibuka ibyangombwa ariko ibindi ukumva ahubwo nyuma ukajya wibuka ibyo wibagiwe bimwe bigenda bigaruka ariko imyaka ishize ni myinshi yego kuko jyewe wampaye ubuhamya ari nawe watumye nkumenya we yabugarutseho cyane avuga ahantu mwagiye muhurira uburyo yabwiye se ngo azamuke yagaruka agasanga inka ze bariho barazica nyagahako muzehe nyagahako we rero ubivuze mu ncamake ariko we kubera neza yibuka wamugiriye wowe abyibuka nk'ibyabaye ejo yagiye avuga ibintu byinshi byo by'ineza wamugiriye kuko hagati aho abatutsi ubundi njyewe n'abatozaga n'abatozaga kudakunda inka zabo benshi batsimbaraga kunywa ngo ni inka ziriki n'ugira ubuzima uzashaka inka nkavuga jugunya bazirye bajyane kiza amaraso yawe ni cyo kintu nabigishaga ugasanga benshi usanga batsimbaraye ku matungo kandi amatungo ni ibintu n'ibishakwa inka z'ubu mu rwanda hari inka zingana iki ubu ntizihari nyinshi kandi barariye bari bazi ko bazimaze gakwidusoza ndashaka kukubaza ikibazo cy'amatsiko ni iki kintu cyaguteraga kunamba ku batutsi ku buryo wari witeguye gupfana nabo twarakundanaga nta wigeze mpemukira nta n'uwigeze mpemukira data kugira ngo namenye ubwenge nsanga tubana amahoro ntawe nigeze numva data atoteza ngo uriya n'umututsi uriya n'umututsi abatutsi ahubwo biberaga iwacu tubone turi umwe ntabwo rero wanyigisha ngo uyu munsi ngo uyu mututsi ni saduye ntabwo yaba haduye uyu mwanya noneho tumaranye imyaka irenga mirongo ntabwo byashobokaga kandi nkagira n'ubutwari no kuvuga ngo muri kamere yanjye burya niyo mpamvu nigeze kubwira ngo umuntu arivukire njye navukanye ubutwari ngira ubutwari mu mutima ngira ubutwari mu mutima kuko ngeze ubu nshobora no guturika ukabona udasandaye inzira wowe nuko mbayeho n'uyu munsi niko ndiho kabisa hanyuma rero iyo nsoza ikiganiro umutumirwa wanjye wese mubaza niba mu byo twaganiriye nta kintu cyaba cyanyisobye cyangwa ntamenye wenda ntakubajije kandi abakurikiye ubu buhamya n'iki kiganiro bakeneye kucyumva nta kintu naba nibagiye cyangwa wari wibagiwe ukaba ukibutse gusa yewe ni uko hari igihe ntekereza ibintu byinshi nkagira amatsiko n'amarira nkumva agiye kuza ubu yewe nabuze umuntu umwe mu basirikare yewe reka nkakubwirira mu basirikare n'inkotanyi banzaniye imiti muganga wabo wazaga kumvura mu rugo uwo muwafandi ndamwibuka yambwiye amateka yambwira ko yaje kurwana we yaravuye muri tanzania ariko mu njya mvuga ngo uwamunyereka uyu munsi akamunyereka ntabwo nabura icyo muha n'iyi modoka ye ishoriye akajyana naramubuze niba ariho niba yarapfuye ntabwo mbizi sinzi n'uko yitwa uretse ko nari murebaga isura gusa umwana w'umusore w'igikara wari uyoboye izo nkotanyi ariko yanyeretse urukundo yankoreye ibyo sinzi vuga nk'ibyo mwibukiraho guhera gufasha kugeza mutandukanye ubivuge ku buryo ibintu yankoreye ku buryo niba akiriho aramutse abonye ubu buhamya yabyibuka ibintu yankoreye njyewe uwo mugabo wari uyoboye izo nkotanyi ibintu yankoreye
ariko umuntu wiyemeye kwishinyira kujya nsigaho n'inkota izindinzi ngo hatagira abaza ngo kumpohotera uyu wanjye mu rwaho nari harinzwe n'inkotanyi ugiye ngo ni kwa fandi nari meze nka fandi kandi nari ndwaye ariko akasiga burinzi ngo hatagira abantu baza kumpohotera wagira ngo yari amenye ibyanjye byose baramvura mpaka nkize bamfunyikira n'imiti nzakoresha nongeye kurwara ngo njye mvura n'umuryango wanjye barapakinga imiti barampa bakubwira n'ikivura n'ikivura ubwo ndakubwira ngo mbese njyewe numva iyo mbuze nubwo ndabitegeka mvuga uyu muntu wamunyereka umubonye wamumenya umubonye isura ngo gutya namumenye namumenye umuhungu w'igikara rwose muremure mwiza namumenye bankoreye ibitangaza gakwireka rero ngiye ngushimire ariko nanakubaze akabazo ka nyuma abapfobya jenoside yakorewe abatutsi n'icyo wababwira abapfobya jenoside bariya bose hari ibyo bahombye burya nabo sibo nuvuga ngo hari ibyo bahombye none se niba bari bafite poroje yabo igapfa bari bafite ibyo bashaka kugeraho ntibigerweho urumva ko bagomba gupfobya jenoside umuntu wese yaguta gushaka kuvuga nabi umuntu wese iyo inyungu ze abona zihagaze byanze bikunze ashaka iturufu yo kugira ngo yangize biriya gupfobya jenoside burya nabo ntugire ngo nuko nta bwenge baba bafite baba babufite ni urugamba bagomba kuyipfobya nyine kugira ngo bagaragaze ko itabaye kandi twe twarayirebaga jenoside yarabaye abantu barishwe hakurikije uburyo wagira ngo nticyari kirimo abantu benshi ahubwo uribaza hari igihe tujya twibaza ati abantu bapfuye uyu munsi ukaba ureba abantu bavuye ese barazukaga abantu barishwe jenoside yarabaye nzega ku isirikare tugushimire ko waduhaye umwanya ukaba wemewe no kuduha ubuhamya ubuhamya dukusanya buzarwanya abapfobya n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi ni umusanzu ukomeye rero uduhaye uhaye igihugu njyewe nitwa Gasigwa Leopolo ariko nk'uko dusoza tuvuga ko jenoside yakorewe abatutsi n'urugamba FPR inkotanyi yarwanya rwo kuyihagarika byose ni ukuri kw'amateka y'u Rwanda nongeyeho akandi kantu buriya nkubwira buriya abanyarwanda igihugu cyacu habayemo amahano bibi iyo nganira n'abantu njye mbabwira ko buriya abanyarwanda beza tuzagira ni abana bavutse nyuma ya jenoside nibo bazaba abanyarwanda bazima batazi umuhutu n'umututsi batazi ibivanguramoko batabyize mu ishuri kuko bo ni ukuvuga ngo bo bavutse none bavutse ku isi y'uyu munsi kuko urugero njya mbirebera nk'iwanjye mu Rwanda abana b'iwanjye bose niyo bari muri vakansi nta mwana ndumva avuga ngo umututsi ubwo ndimo kuvuga abana b'iwanjye nta n'umwana uzi ngo umuhutu ikintu ndi umubyeyi ntari numva umwana wanjye avuga nta n'umwana wanjye ndumva avuga ngo umutwe bivuga ngo ntabyo bazi nyuma y'imyaka 30 jenoside yakorewe abatutsi ibaye ntabwo bazi ngo uyu ni umuhutu ntabwo bazi ngo uyu ni umututsi ntabwo bazi ngo uyu ni umutwe ariko da ntabwo ibyo bazi abo nibo banyarwanda bazima tuzagira ariko batwebwe b'abasaza bagifite n'abakecuru nibo bantu uretse ko wenda basigaje igihe gito cyo kubaho ku isi ariko ni ukuvuga ngo abanyarwanda bazima tuzagira ni aba bana bene abo ngabo abavutse nyuma nk'abatwazanye baraba badufirimira nibo bazima nibo tuzagira bazima bataza amoko aba ngabo uwo turi kumwe umukuru uyu ubona yitwa David uba afite 27 ntajyeho umwanda ntawazi mujye mudusabire twebwe twavukiye muri bibiri yitwa Umuhoza Kuruvate yego Umuhoza nawe ni amoko azi nawe nongeyeho kandi ari Muhoza nawe ibyo amoko ntabyo azi abo nibo bazima rero dufite n'abazabakurikira ya reka tugushimire yego abakurikiye Enjoy Africa TV turabashimiye tunabasaba kugumya kutuba hafi kugira ngo tubashe gutera imbere dutange umusanzu muri sosiyete wo kubaka igihugu kuko ubuhamya impamvu ituma tubukora nta yindi ni ukugira ngo twubake u Rwanda ruzira amacakubiri ubuhamya buzafasha kwigisha abato n'abandi bashaka kubyiga kumenya amateka yaranze iriya jenoside kugira ngo abantu babashe kwirinda ingengabitekerezo y'urwango yaganisha kuri jenoside murakoze